Kuri mwese mukomeje kuri ikibigano bya B+ TV ni umwanya makuru mu Kinyarwanda akaba agiye kubana ku nyungu z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yitabiriye isangira rijyanye no kwizihiza isabukuru y'ubwigenge bwa Bahamas ubusanzwe bwizihizwa buri mwaka tariki ya 10 Nyakanga. Abashigajwe inyuma n'amateka batuye mu murenge wa Byumba wo karere ka Gicumbi baravuga ko ubufasha abandi bagenerwa na leta bo butabageraho inzara ikaba igiye kubatsinda mu mazu. Nao hanze y'u Rwanda umutwe wa Muventura watangaje ko inzego z'umutekano zawo ziteguye guhagarika guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yo kwitangaje ko gahunda isa nk'igamije kwigarurira umujyi wa Bunagana. Ikaze makuru yacu ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye abaganwa Dina. Perezida Paul Kagame yitabiriye isangira rijyanye no kwizihiza isabukuru y'imyaka 50 bwa isabukuru y'imyaka 50 isanzwe yizihiza ku itariki ya 10 Nyakanga. Bahamas ni igihugu kigizwe n'umwigembakirwa bito bigera kuri 700 birere mu nyanja Atlantike byose hamwe bifite ubuso bwa kilometero kari 160 kikagira na zawo nk'umurwa mukuru. Ni igihugu cyakoronijwe n'Ubwongereza gihabwa ubwigenge kwa 10 Nyakanga mwaka wa 1973. Ubu ni kimwe mu bigize Commonwealth umuryango n'u Rwanda rubarizwamo kuva mwaka wa 2009. Perezida Kagame ari mu ruzinduko mu bihugu bitandukanye byo muri Caraïbes nyuma yo kwitabira inama 45 y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma zigize agace ka Caraïbes Caricom mu mujyi wa Port of Spain muri Trinidad ndetse na Tobago. Ni inama yabaye mu gihe uwo muryango wizihiza isabukuru y'imyaka 50. Kwa gatatu tariki ya 5 Nyakanga yagiranye ikiganiro na Minisitiri w'Intebe wa Barbados Miamor Matimbo baganira ku nzego zitandukanye z'ubutwererane hanarebwa ku ntambwe yatuye mu gushyira mu bikorwa ibyemeranyijweho nyuma y'uruzinduko rwa Perezida Paul Kagame yagiriye muri Barbados umwaka ushize. Perezida Paul Kagame kandi yahuye na Minisitiri w'Intebe wa Haiti Dr. Harry Henry baganira ku buryo bwo gushakira umuti ibibazo by'umutekano byugarije icyo gihugu nyuma y'iyicwa rya Perezida Jovenel Moise mwaka wa 2021. Kwa kane Perezida Kagame yahuye na Minisitiri w'Intebe wa Jamaica Andrew Holness baganira kushyirwa mu bikorwa ry'amasezerano yasinywe mu ruzinduko rwa Perezida Paul Kagame muri Jamaica muri Mata umwaka ushize. Muri urwo rugendo kandi Perezida Paul Kagame yitabiriye isangira ryahuje abayobozi b'ibihugu bigize Caricom ryateguwe na Minisitiri w'Intebe wa Trinidad na Tobago Dr. Kate Rowley mu murwa mukuru wa Port of Spain. Dukomeje n'amakuru yacu. Bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Gitega hazwi nko kuri Mazi bavuga ko imihanda mishya iri kubakwa muri uyu murenge ije ari igisubizo kuri bo ngo kuko izatuma umutekano wiyongera muri kariya gace kabo. Rui Patrick Muhirwa mu nkuru irambuye. Mu minsi yashize nibwo Minisiteri y'ibikorwa remezo yatangaje ko hari imihanda igiye kuvugururwa mu duce dutandukanye two mu mujyi wa Kigali. Kamwe mu gace katangiye kubakwamo imihanda n'ibindi bikorwa remezo biyishamikiyeho nahazwi nko kuri Mazi mu murenge wa Gitegaho mu karere ka Nyarugenge. Bamwe mu baturage bahatuye batangarije B+ TV ko iyi mihanda yatangiye kubakwa ije ari igisubizo kuri bo aho izatuma iterambere ryabo ryihuta umutekano wabo ukiyongera, dore ko bari barazahajwe n'abajura bitwikira ijoro bakabacucura utwabo igihe bagira iyo bava cyangwa bagira iyo berekeza. Urabona nk'ino karitsiye hari abantu benshi bajyaga bamburwa, ariko urabona yuko ubu ngubu hagaragara neza n'imiturire yabo ukabona irasobanutse. Imbogamizi zari nko tuvuge hariho nk'abantu bashikuzwaga, urabona yuko mu kuhataha bisigaye bigenda cyane neza abantu nta muntu ushobora gushikuzwa kuko nganyure mu duhegeni umuhanda urabona yuko ugaragara neza. Ni yewe n'itara ry'umutekano rigaragarira umuntu ari wese. Twe turi kugenda tuzamuka mu buryo bw'imiturire n'iterambere, ukabona tugaragaza yuko turi mu gihugu gifite vision, mbese tugenda tugana heza. Rangara umutekano muke kafaragara, urabona yuko ni karitsiye igaragara nk'iciriritse no kwiyebwa byarihutaga, ariko uburyo bw'imitahire busigaye bugaragara neza. Umuhanda ni mwiza mu buryo bw'imigendere n'imitekano kuko nta hantu hamakaritsiye duhegeni guhura natwo. Urabona ubundi mbere twajyaga tuca Kimisagara n'ubundi ni mu cyaro, tukazenguruka paka kugeza igihe ugerera hehe aho bita muri Kora, ariko nk'ubu niho nturutse, ariko dore inzira ni nyabagendwa. Dukunze kujya tuva mu ntara wenda ku mugoroba wa saa mbiri saa tatu ukabona mbese birabangamira kubera nk'abagezi ba nabi, ariko ubu biroroshye. Ubu ni saa ushobora kuva i Muhanga saa tatu ugataha inaha, waba hehe hose uvutse mu ntara hose ugataha inaha, akamoto karahagera umunsi ku munsi. Imbogamizi zari zihari urebye n'ubundi ariko bigeze kuba kujya bahita muri Dorlande kubera ibintu by'abasambo bahabaga, ariko nta byaha baravuraga ugasanga baguteze. None umuhanda ni umwe,
shora gutaka ubahakunye watako wahakunye ibikorwa remezo mu kutugeraho rero byadushimishije kubera ko ubundi kugera muri ikaritsi byaratugoraga mu gihe cy'imvura haba habaye umutekano muke kugira ngo abashinzwe kubungabunga nabwo batugereho bamenye n'agace kabaye umutekano muke byari ikibazo ariko ubwo umuhanda waje ndakeka ko buri gace hari icyapa bazahatereka ku buryo ushobora kukifashisha ugahamagara abashinzwe umutekano bakaza aricyo bashakisha bumva ko bizaba byoroshye kumenya ako gace uhamagariyemo mu gihe aba baturage bagaragaza ko iyi mihanda irimo kubakwa izatuma ubuzima bwabo n'ababa buva mu kaga bukaba bwahinduka umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega Mugambira Etienne abibutsa ko mu gihe begerejwe ibikorwa remezo rusange baba bakwiye kubibungabunga uko bikwiye ariko zaba ari kaburimbo zisa nkaho ziri mu murenge wose zikava ngo mu murenge wose azakorwa n'inzira z'abanyamaguru zirimo amapave zizaba zigenda zinyura mu makaritsiye hirya no hino ubwo rero muri icyo gihe niko bizaba ari gito kigengwa iriya nta mihanda yabagamo mu gihe cyose ibyo bikorwa remezo byaba bimaze kujyamo mu ruhare rwabo mu kubibungabunga nibo bagomba gufata iya mbere mu gufata neza iyo mihanda bakabakorera amasuku ndetse bakagomba bagomba kongeramo n'indabyo kugira ngo bagumye kugaragaza ubwiza bw'iyo mihanda mu gukomeza rero gukumira yuko abantu bashobora kwangiza ibikorwa remezo bashobora kugaragara mu baturage bacu kandi urebye inyota bafite cyangwa uko bari babisonzeye impamya yuko hari abashobora kuva muri bo bashobora gufata icyemezo cyo kwangiza ibyo bakorera Imihanda yose izubakwa mu murenge wa Gitega ikaba ingana n'ibirometero 8 n'ibice 2 ikazajyanirana n'inzu zigezweho zubakwa zizaturwamo n'abaturage bazavanwa ahantu hashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga ni mu gihe ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buherutse gutangaza ko buteganya kuzubaka imihanda ireshya na kilometero 69 n'ibice 8 ngendera uwi Patrick Muhirwa ku bwa Bplus TV mu mujyi wa Kigali Mugihe ubizi neza kubukwe bwo rimwe gusa kandi ko nta mahirwe gukosora ibitaragenze neza iki nicyo gengo yisunga batazagutenguha bazobereye mu gutegura ubukwe n'ibindi birori bigasigara mu mitima y'ababitashye aba ntabandi ni Nolan Shop muri Nolan Shop murasanga amakanzu meza y'abageni ayo kwambara mu biro bitandukanye amakostime meza ku bagabo imikenyero utasanga handi byose bya rivage kandi bijyanye n'igihe tugutegurira kandi habere ibirori byawe haba kumanywa ndetse na nijoro tubafitiye amahema n'intebe ndetse n'ibindi bijyana nabyo harimo nka gatodo mariage ku bindi bisobanuro hamagara telefone iri kuri ekara yawe cyangwa ukadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri etage ya gatatu mu muryango nomero 50 Nolan Shop we decorate your ceremony Superflesh bakuzana ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm Matera Nyarwanda Imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo Gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho Gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera Kubafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5000 Tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel Bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi Cyorerwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports Nucikwe kandi na Bundesliga NBA Star Times Kubiciro binogeye buri wese
gukurikira amakuru ya B+ abaturage batuye mu mudugudu wa Kayenzi akagari ka Cyugaru mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera bishimiye imihanda biyubakiye banibutswa ko bagomba gukomeza kusigasira. Elias dushima Imana. Kuko ubona ntabwo wari warangira, hari ibindi bikorwa bigomba kugenda byongerwaho kugira ngo ube umuhanda mwiza ko twifuza iterambere. Turashaka kaburimbo, nk'urubyiruko rero twe tuzakoresha amaboko yacu uko tubishoboye, udafite uko atanga amaboko azatanga mu bushobozi. Bo mu karere ka Bugesera bari mu byishimo byinshi nyuma yo gutaha umuhanda ku mugaragaro biyubakiye nyuma yo kugozwa n'amayira bari basanzwe banyuramo. Batashye umuhanda wakozwe ku bufatanye bw'abatuye muri uyu mudugudu, bagaragaza ko ari igikorwa cyari gikenewe ku kurushaho guteza imbere ubuhahire n'iterambere ry'uyu mudugudu ndetse n'indi. Ari naho havu igitekerezo cyo kwishaka ko ibisubizo tugerageza kuba gusanya ubushobozi nk'abaturage kandi turabukora kugira ngo tubashe kugera aho dutuye. Ubwo niba twari dutuye ahantu tutabasha kubona transport mu buryo bworoshye mu gihe cy'imvura hari ubunyerere, twageza umusaruro cyangwa se kugeza ku baturage igihe bakuye ibihingwa byabo mu mirima kugeza ku isoko byari bigoranye. Ubu rero biragaragara yuko twakoze umuhanda tukawutsindagira urujya n'uruza muri transport kandi bimwe byateza imbere. Tukiriye neza no kuva na mbere twumva ibitekerezo byo kuwukora, twarishimye cyane. Nkanjye ubwanjye ntabwo nkunze kugira amaguru angendesha umugongo waranze, moto zagendaga zinceka nkaremba bikomeye. None ubu ziranyereza buke, nkumva nishimye nshima n'amaboko ikayenzi. Agaruka ku kurushaho gusigasira ibyagezweho, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ntarama Uwamugira Marite yavuze ko uyu muhanda ari igisubizo ku baturage batuye mu mudugudu wa Kayenzi. Ashimira uruhare rwa buri wese yagize mu gutunganya umuhanda ndetse abasaba gukomeza kuwubungabunga nk'uko yabitangarije B+ TV. Twagitekereje dutegura uyu munsi mukuru wo kwibohora nk'umunsi abanyarwanda twibuka ko twabonye ubuzima. Uyu muhanda rero wari umeze nabi cyane, ariko dutekereza ko dufite igihugu gifite umutekano, gifite imigenderanire, gifite iterambere, kandi abaturage b'u Rwanda aribo bagomba kugiramo uruhare. Turavuga rero ngo reka tuvugane n'abaturage uburyo bakwikorera uyu muhanda ukaba nyabagendwa. Turabashimira cyane ko babigize bose bafatanye, navuga ngo urunana bahana imbaraga buri wese, yaba umuganda, yaba ubushobozi bw'amafaranga. Murabona ko uyu muhanda wubatswe n'abaturage mu rwego rwo kurushaho kwishakamo ibisubizo no kwiteza imbere, ureshye n'ibirometero 5.5. Elias dushima Imana mu karere ka Bugesera. Reka tuvuye mu ntara y'Iburasirazuba twerekeze mu ntara y'Amajyaruguru. W'abaturage basigajwe inyuma n'amateka batuye mu murenge wa Byumba w'akarere ka Gicumbi bavuga ko ubufasha abandi bagenerwa na leta ngo bo butabageraho, inzara ikaba igiye kubicira mu mazu yabo. Imana ishimwe Pierre. Ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Byumba basigajwe inyuma n'amateka, bavuga ko bafite ubuzima bubi kubera ikibazo cy'uko bemerewe ibyo gukora, bakemererwa n'inkunga yo guhabwa imirire ndetse n'amatungo, kuri ubu ngubu bakaba batabihabwa n'ubuyobozi kandi bwarabibemereye. Bakavuga ko ari bimwe mu bikomeje kubateza inzara ndetse n'ubukene. Bamwe mu baganiriye na B+ TV mvuko babigarukaho. Nanone turi mu buzima bubi pe, mwese inzara iradufite, iratwishe rwose. Inzara itumereye nabi mbese rwose, ikibazo nicyo tumeze nabi ntacyo rwose muri aya mezi yose. Aya mezi ntacyo twari twabona, urumva tutari mu buzima bubi. Tumereye nabi kuburara, kubwirigwa. Iyo umuntu atafite umuhahira araburara. Dufashaga kera imyaka 10 irashize, kugeza n'ubu ntacyo bari bongera kudufasha. Nanjye ni inzara, yadufashaga kera, turifuza udushyimbo, tukifuza agakoma. Ni ibihe byinshi cyane. Ubuse tunagiye Ibyumba nibyo barakubwira bari ntubusa. Ubuzima njyewe ndibana, ndi ikimuga, ntawe mbana nawe. Ikintu kinzonze cyane cyane ni ukubura untamika.
nicyo kintu nkenye cyane cyane no kugira ngo nkenye cyane cyane ikintu nshakamo abandi bahawe inka niba amagatungo gaciriritse ko nshaka niko nkeneye igihe nkiriho bampagatungo gaciriritse abandi bagizwe n'inka zabo njya ku mugoroba nabwo nagiye kudufunguza iyo ntahagurutse ntago ntago butwegeranya kugira ngo baturebe aho kutureba ahubwo bareba bisite urareba ko ndi ikimuga ndi inkonjo ntawe mbana nawe ikintu nifuza cyane cyane cyampa kuba nabaho neza ni ukuba bampa agatungo gaciriritse niko ndwaye bafite inka bameze neza baranywa amata baragurisha ifumbire inka zabyara bakazigurisha abo bantu bameze neza njyewe nkarebera mu maso nk'abakame kuko nitunze njyenyine ntawe mbana nawe ndigira mu kumenya niba ari icyaba kigiye gukorwa kuri iki kibazo tunabagezaho imiterere y'iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi twavuganye na Vice Mayor Uwera atangariza B+ TV ko icyo kibazo cy'abaturage batari bakizi ariko ngo muri rusange hari ikibazo kirekeye n'aba baturage bose muri rusange aho bano baturage bagiye kuzajya bahabwa inka ndetse n'icyo gukora bakazajya baberekeza mu mirimo y'amaboko nka VUP ndetse n'ibindi bikorwa byazanywe n'abafatanyabikorwa bagiye kuzajya berekeza yaba abaturage bagiye bafite agatege naho abageze mu myaka y'izabukuru nabo bagiye kuzajya bashakirwa uko babaho batishwe n'inzara gahunda ihari niba ari yagira inka hakaba hari icyiciro cy'abatishoboye bahabwa inka za leta bahabwa gahunda bahabwa inka yaba ari iza leta ngo ndavuga ku ngengo y'imari y'akarere yaba ari iz'abafatanyabikorwa tugenda tubona ko nabo turabagira abo nabo bashyirwa mu byiciro by'abatishoboye nk'uko n'abandi baturage bashyirwa mu byiciro by'abatishoboye bashobora kureba yuko uwo muntu afite ubushobozi bwo kuba yakwita kuri iyo nka akayigaburira ikazamuviramo gutera imbere aribyo na byane nakubwiraga bya graduation byo kwiteza imbere abo rero keretse habaye hari umwihariko uwaba warashyizwe ku rutonde akavanwaho tugakurikirana tukamenya ikibazo yaba yaragize cyangwa se tukabaza ubuyobozi ikibazo cyabayeho ariko ayo makuru ntayo nari nzi njyewe by'umwihariko gukurikirana tukareba niba hari abagaragaza yuko bemerewe inka mu cyiciro runaka bakaba baravanywe kuri lisite se bayivanyweho kubera iki ahantu mikina nakubwiraga nuko gahunda ya gira inka ifite komite ya gira inka kuri buri mudugudu ikurikirana iyo gahunda ni nayo yemeza ngo yukanaka niba uhabwa inka kuko abikwiriye ko azabasha kuyitaho kuko bizagenda gutya hari kondisiyo zitandukanye gusa nubwo ubuyobozi buvuga ko iki kibazo cy'abaturage bukizi si ubwa mbere ngo aba baturage batangarijwe n'ubuyobozi ko bagiye gukurikiranirwa ikibazo cyabo bigahera mu magambo aribyo bikomeje gutuma bicwa n'inzara nk'uko babigarukagaho ibyaba baturage basaba ubuyobozi ko bwagiye icyo bwakora bakaba bakitabwaho kugira ngo babarinde inzara ibamereye nabi nk'uko bano baturage babitangazaga ni mugende agira igikorwa kuri iki kibazo cy'aba baturage tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha nge ndi Imana Ishimwe Pierre B+ TV Rwanda mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Byumba waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zaba zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma nk'uko u Rwanda rukwibyiza nawe ukwibyiza mu rugo rwawe gira TV iwawe wishyura make make uhereye ku 11,500 ku kwezi gusa ku bindi bisobanuro wahamagara 0795 99 441 na 0788 67 54 58 58 cyangwa ugasura urubuga wa eshatu akadomo ahupapeyi akadomo rwa ukaba wanadusura ku biro byacu biri muri Centenary House igorofa rya kabiri
koko rwose buryo bwiza bw'umugore ni imisatsi. Icyo nicyo bita kwiyitaho rero sasa. Ngiyo rero Oxygen Salon igisobanuro cy'ubwiza. Nitwe tuza ku isonga mu gusokoza modeli zose. Dukora derede z'ubwoko bwose, kudefiriza, gushyira vitamine mu musatsi, ndetse n'ibindi bigufasha gusigasira umusatsi wawe. Ukabungabunga ubwiza bwawe. Kubijyanye na manikire na pedikire, turayoboye. Dukora makeup z'ubwoko bwose kandi ku buryo bwa gihanga butamenyerewe mu Rwanda. Dusanje mu nyubako ya downtown muri etage ya kabiri ku muryango wa F2 nimero 36. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Oxygen Salon, igisobanuro cy'ubwiza. Orange Electronics and Computer Limited. Ya mangazini mu mujyi wa Kigali azwi ibikoresho bya tekinoloji zira pirate. Kurire mudasobwa zimwe zidatetereza abazikoresha. Imprimante na photocopieuse, frigo na cuisinière bikomeye. Orange mwashinye kandi yasanze icyubahiro cyanyu gikwiye kandi kanyuzo maze yibaruka Top Furniture Market. Aha ni harasirimu bagurira za ntebe z'akataraboneka zo mu ruganiriro, izo mu biro, izo mu busitani no kuri piscine. Iyo uguze tugutwaza tukaguha garanti y'umwaka wose kuko twizeye ubutajorwa bw'ibikoresho bya Orange Electronics and Computer Limited. Imbere y'isoko rishya rya Nyarugenge iruhande rwa Feu Rouge. Cyangwa se usimbukire ku Kicukiro ni ku cyapa cya mbere cya Taxi Vaso na Tube werekeza Rwandex. Wanahamagara kuri 07 38 53 35 92 92. Ese wari uzi ko nawe watsinda igitego cy'umunsi wegukana akayabo kabarirwa mu mamiliyoni ku giti cyawe ku mafaranga 300 gusa, ukanda akanyenyeri 240 urwego cyangwa usure wa eshatu akadomo inzozi loto akadomo rawa. Wanasura umu agent wa inzozi loto ukwegereye. Inzozi loto, tsinda dutsinde. Ntabwo ari ibintu bikiri ibanga ko ari we wese uyu munsi kwiga amasomo rusange mu Rwanda ukarangiza kwiga imyaka waba warize yose ntabwo bigitanga icyizere cyo kubona umurimo. Uyu munsi mu mwaka umwe kaminuza y'u Rwanda ishobora guha impamyabumenyi abanyeshuri barenga 70,000, ariko ni bangahe babona akazi mu byo bize imyaka iri hejuru y'itatu? Nyamara ubu wasanga hari abantu bigisha umwuga wiga amezi 6 ugahita uhinduka umukoresha. Nibyo, hari ishuri ryitwa ECT, Electronic and Computer Technology, rikorera mu mujyi wa Kigali Nyabugogo mu nzu nshya y'amashyirahamwe izwi nk'Inkundamahoro. Aba bigisha abantu gukanika mudasobwa, amateleviziyo, amatelefone, amaradiyo, gukora amashanyarazi, gukora za kamera no kuzihuza na mudasobwa ku buryo ibyo kamera ifata nyirayabireba ko kanya. Dore uko bigenda. Hari inzira imwe yonyine yo kumenya byoroshye gukanika mudasobwa, televiziyo, radio, telefone cyangwa se gukora amashanyarazi. Ni ugufata telefone yawe ugahamagara 07 788 33 35 55 cyangwa se ukandika email kuri tekeric007@gmail.com. Ubaye warize elektronike banagufasha kwimenyereza uwo mwuga. Aba banakanika ibikoresho byose by'ikoranabuhanga byangiritse. Uhise utekereza ko ECT ari ishuri rishobora kubaka ejo hazaza ha benshi? Nanjye nuko. Tuguhaye ikaze muri Silverwood Furniture Limited, aho twihariye ibanga mu kubageza ibikoresho bigezweho bituma urugo rwawe rurushaho gusobanuka. Niba ukeneye intebe nziza zisobanutse zo muri salo, ku ibaraza, cyangwa ukaba wifuza utubati tugezweho twatuma salo yawe iba VIP, abiwawe n'abagusura bakarushaho gususuruka, igisubizo ni muri Silverwood Furniture Limited. Tunagufitiye za cuisinière, imashini zimesa n'ibindi bikoresho bigezweho wakenera mu buzima bwa buri munsi. Muri Silverwood Furniture Limited tunagufitiye ibitanda byiza bikoranwe ikoranabuhanga rigufasha kuruhuka neza. Niba ubikeneye iwawe cyangwa se muri hoteli yawe, tugane cyangwa uduhamagare tukugeze ibikoresho byiza bisirimutse byose bituruka ku mugabane w'u Burayi. Ni karibu ku maduka yacu wasanga ku Muhima ndetse no ku Kicukiro ku muhanda ugana Sonatube. Thank you.
ryajuru rya karindwi abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kiboneza mvugo kiboneye hubwiza nyaburanga butangarirwa na bose waruzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvège ahitwa Luxury Garden Palace usibye kuba horoshye kugera hakaba hafite parking n'ubusitani byagutse ni heza bihebuje kubw'imiterere imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose si ibyo gusa kandi kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo amapartement na maison de passage tutibagiwe sauna na massage byose bikugabanyiriza stress waduhamagara kuri 0783 843 787 ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace murakaza neza. Kuri tutakomereze kuyavuga mu karere ndetse no muri Afrika aho umutwe wa M23 watangaje ko inzego z'umutekano zawo ziteguye guhagarika guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yuko itangaje gahunda isa nkaho igamije kwa kwigarurira umujyi wa Bunagana. Amakuru yacavuga mu karere ndetse no muri Afrika tuhere muri Republika ya Demokarasi ya Kongo umutwe wa M23 watangaje ko inzego z'umutekano zawo ziteguye guhagarika guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yuko itangaje gahunda isa nkigamije kwigarurira umujyi wa Bunagana. Ku itariki ya gatanu Nyakanga guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru uyu mujyi urereremo yandikiye inzego zirimo urw'iperereza ndetse n'urw'abinjira n'abasohoka zawo zizikorera muri uriya mujyi azisaba kwitegura kugaruka mu mirimo. Uyu musirikare yasabye abakuriye ziranzego gutangira gutegura gahunda yuko bajya ku mupaka wa Bunagana aho bagomba kugera baherekejwe n'ingabo za AS. Kwa 28 Kamena 2022 nibwo M23 yigaruriye Bunagana nyuma yo kurindukanamo ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo. Mu minsi ishize izi nyeshyamba zashyikirije uyu mujyi ingabo za Uganda ziri mu butumwa bwa AS bwo kugarura amahoro muri Kongo nyuma yo gusabwa kuva mu bice byose wari warigaruriye. M23 mu itangazo bice mu muvugizi wayo Lawrence Kanyuka yatangaje ko abakozi ba guverinoma ya RDC nibaramo bakandagiye muri Bunagana ingabo zayo zizabahagarika. M23 ya ko igishyize imbere gahunda y'amahoro no kugirana ibiganiro na guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo gukemura amakimbirane bafitanye. Naho muri Kenya kuri wa gatanu abapolisi ba Kenya barashe ibyuka byagaze biryana mu maso nyuma yuko abayoboke ba Raila Odinga bigaragambije binubira izamuka ry'imisoro ryikubye kabiri muri iki gihugu. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi biraye mu mijyi minini hirya no hino mu gihugu bigaragambye ariko polisi iba maso. Abagera kuri 17 bahise batabwa muri yombi muri Nairobi, abandi 11 barimo abaharanira uburenganzira bwa muntu nabo barafatwa. Amakuru avuga ko benshi basabaga ko imisoro ihagarikwa, ikindi kandi ngo abapolisi babarashima ibyuka biryana mu maso bagakorwaho iperereza. Umuyobozi w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi Raila Odinga yise imyigaragambyo kwamagana iyongerwa ry'imisoro yashyizweho mu gihe benshi basanzwe bahanganye n'ibiciro biri hejuru by'ibicuruzwa nk'ifu y'ibigori. Urukiko rukuru rwa Kenya rwategetse ko izamuka ry'imisoro rihagarikwa ariko guverinoma yazamuye ibiciro bya peteroli uko byagenda kose bituma izindi nkiko ziba ikibazo. William Ruteretse kwemeza itegeko rigena ko umusoro kuri ibi bicuruzwa kwikuba kabiri ukava ku 8% wariho ukagera kuri 16%. Odinga yavuze ko agiye gushoza imyigaragambyo ibyamagana kugeza bihindutse kuko icyemezo kirindi muri rubanda rugufi kidafite akamaro. Reka amakuru yacu bereze kuyavugwa hanze Afrika aho mu gihugu cy'u Buholandi leta yose yeguye nyuma yaho minisitiri w'intebe Mark Rutte atanze ubwegure bwayo kubwo kunanirwa kumvikana ku buryo bwo gukemura ikibazo cy'abimukira gikomeje kuba ingorabahizi muri kiriya gihugu cy'u Buholandi. Reka amakuru yacu avugwa hanze y'umugabane wa Afrika atuye mu gihugu cy'u Buholandi aho guverinoma yaho yose yeguye nyuma yaho minisitiri w'intebe Mark Rutte atanze ubwegure bwayo kubwo kunanirwa kumvikana ku buryo bwo gukemura ibibazo by'abimukira. Ubwegure bwashyikirijwe umwami w'u Buholandi biturutse ku kuba abagize guverinoma bananiwe kumvikana ku ngamba zo kurwanya ibibazo bishingiye ku bimukira. Ubwo kwegura kuvuze ko uyu mwaka agomba kuba andi matora rusange gusa mu gihe cyose amashyaka atarihuza ngo yumvikane ku buryo bwo gushyiraho guverinoma bivuze ko yari isanzwe izagumana inshingano kugeza habonetse ababasimbura. Mu ngingo abagize guverinoma tumvikanye harimo yo gukomerera abimukira bakinjira mu gihugu ariko hashingiye ku mirimo ikenewe ndetse by'umwihariko hakitabwa ku bize baba bafite ubumenyi runaka ku buryo bagera muri icyo gihugu bakaba bahabwa akazi bagakora. Ikibazo cy'impunzi gikomeje gufata indi ntera mu Buholandi guhera muri Kamena
Kamena umwaka 2022 nibura abantu 700 basaba ubuhungiro bari mu gihugu babayeho nabi kuko baryama mu bigo byashyiriweho ahantu hadafite matora cyangwa se ibindi bikoresho by'ibanze mu gace ka Tel Apel. Ubuyobozi bw'umujyi wa Amsterdam bwo bwafashe umwanzuro wo gutuza bimukira igihumbi mu bwato butwara abagenzi kuko babuze ibigo bashyirwamo. Niho mu Burusiya ubwirinzi bwa gisirikare bwo mu kirere bwo mu gace ka Vilnius mu Burusiya bwarashe drone ebyiri zari zigiye gutera ibisasu zoherejwe na Ukraine. Guverineri wa ku gace Alexander Gusev ni wabitangaje. Gusev yavuze ko nyuma yo gushwanyaguza izo drone nta muntu wapfuye cyangwa ngo akomerike ndetse nta n'ibintu byangiritse. Amakuru yatangajwe avuga ko muri ako gace ka Vron humvikanye urusaku rwinshi ubwo izo ndege zitagira abapilote zari zimaze kuraswa. Ku rundi ruhande guverineri wo mu gace ka Belgrade Vyashev yatangaje ko ingabo za Ukraine zarashe mu gace ka Shevkino mu masaha ya ninjoro. Ayo masasu nta muntu n'umwe yahitanye gusa yatwitse isoko n'ububiko bw'imboga. Hagati aho perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yafashe umwanzuro ugoye wo guha Ukraine ibindi bisasu byitwa close munition n'ubwo bwoko yahaye iki gihugu bwakunze kunengwa kuba bwarakoreshejwe mu ntambara bugahita n'abasivili ku buryo henshi butagikoreshwa. Biden yavuze ko byafashije kinini kugira ngo yumvishwe ko agomba gufata uwo mwanzuro ariko yemeye kohereza ibyo bisasu nyuma yo kubona ko abanyekrene bari gushirirwa intwaro. Perezida wa Ukraine yashimiye uyu mwanzuro avuga ko yizeye ko hari icyo zigiye kubafasha. Ubu bwoko bw'ibisasa Amerika yemeye guha Ukraine byahagaritswe gukoreshwa mu bihugu birenga 120. Biden imbere yo kubyohereza bivuga ko yabanje kumenyesha ibihugu byo muri NATO. Ibi bisasa bimenyekanye ko bitigeze bigaragaza umusaruro ufatika kuba byakorwa kuko hari ubwo byoherezwa mu kirere ntibiturike ahubwo bigashwanyukamo ibindi bisasu bito. Uduce twabyo dushobora kumara imyaka myinshi mu butaka tukazaturika nyuma. Isengura rigaragaza ko iyo icyo gisasu kirashwe gishwanyuka nibura hagasigara 6% rikazaturika nyuma. Bivuze ko mu gihe icyo gisasu kirashwe nibura bombe nye muri zo 72 z'igisasu zishobora kuguma ari nzima zikazaturika nyuma kuko ubuso bwa metero kare 2250. Imiryango imwe nka Human Rights Watch navuga ko ingano y'ibisasu bisigara bidaturitse ishobora no kuba irenga igipimo cyatanzwe n'ubusesenguzi bwa gisirikare. Bivuze ko aho byagiye bisigara nyuma bikazaturika n'abasivili batari mu ntambara. Amerika yakomeje guhagarara ku mugambi wayo kohereza ibyo bisasu ivuga ko ubwoko yatanze bwizewe gukoresha ibyo Burusiya burimo gukoresha muri iki gihe. Amasezerano abuze izo ntwaro yasinywe mu mwaka 2008 atangira gukurikiza mu mwaka 2010 kugeza ubu ibihugu 111 bimaze kuyemeza burundu. Ibindi 12 byamaze kuyasinya nubwo ataremezwa burundu biciye mu nzego ziteganywa n'amategeko. Yasohoreza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abayobozi bari gukora iperereza ku cyo biyegwenye cya kokaine cyagaragaye muri White House. Bavuze ko cyabonetse hafi y'ahari icyumba kibiramo inama zikomeye cyane ziga ku mutekano cyitwa Situation Room. Kubakurikiye amakuru ajyanye na White House Situation Room nicyo cyumba Obama n'abandi bayobozi bakuru ba Amerika bari barimo ubwo bakurikiranaga ibikorwa byo kwica Osama bin Laden byari biri kugenda. Iperereza ryagaragaje ko gapfunyika karimo kokaine kari mu marembo y'igice cya White House cyitwa West Executive. Aho hantu ni munsi yaho ibiro bya White House byitwa West Wing bikorera ndetse ni ku igorofa imwe naho Situation Room ikorera. Ni hafi yaho imodoka zirimo izitwara Vice Perezida ziba ziparitse. Umujyanama wa Perezida wa Amerika mu by'umutekano Jake Sullivan kwa gatanu yatangaje ko Situation Room itagikoreshwa kuko ubu icyo cyumba kiri kuvugururwa. Ntabwo biramenyekana uko iyo kokaine yageze mu biro by'umukuru w'igihugu. Amerika nishaka kuvuga byinshi kuri iperereza. Kundi ruhande Donald Trump wahoze ayobora Amerika yavuze ko iki kiyobyabwenge gishobora kuba cyarageze muri White House kijyanywemo n'umuhungu wa Biden Hunter Biden wakunze kuvuga ko kuba yarasabwe n'ibyo biyobyabwenge. Ushinzwe itangazamakuru muri White House Colonel Jean Pierre yavuze ko Biden n'umuryango we batari bahari ubwo iyo kokaine yaboneka. Kwese twabuteguriye kuri uyu munsi ariko mbere yuko tubasezera reka tubanze tubitse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yari yibanzeho. Perezida Paul Kagame yitabiriye isangira rijyanye no kwizihiza isabukuru y'ubwigenge bwa Bahamas busanzwe bwizihizwa buri mwaka tariki ya 10 Nyakanga. Abasigajwe inyuma n'amateka batuye mu murenge wa Byumba wo karere ka Gicumbi baravuga ko ubufasha abandi bagenerwa na leta bo butabageraho inzara ikaba igiye kubatsinda mu mazu yabo. Naho hanze y'u Rwanda umutwe wa M23 watangaje ko inzego z'umutekano zawo ziteguye guhagarika guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko itangaje gahunda isa nk'igamije kwigarurira umujyi wa Bunagana. Mwakoze cyane kwa natwe makuru yacu kuri uyu munsi ngiye bagezaga amakuru ndabaganwa Dina kwanga gw'ibyuma nafashijwe na Pasi nshimira n'abagenzi banjye bamfashe kugyanga aya makuru abagero 5 kuri 5 mukomeze kunegerwa n'ibiganiro B+V yabateguriye mugira ibihe byiza.